kandi uko bagatumye mbabara turacyafite abantu batari abantu beza bumva yuko byacitse byarangiye ariko nanone umucamanza n'Imana kuko ni nayo baba bakurega bagutungira gatoki ngo ntimwavugaga ariko ku Imana iteye yuzuye impuwe n'urukundo n'imbabazi yego hari indirimbo mbere indirimbo araka video kagiye hanze uvuga ngo baguteze ibi nsubiramo neza harya ngo byagenze bite baguteze nziko karavugaga ngo ubushize nababujije kuntega ibimene by'ibicuma none muzanye ibishishwa by'imineke murimbura mukora inspiration yako yaje gutse wagatekereje gute yaje kubera nabonaga nibyo byose hari umuntu wakoze ibiganiro yongeramo ngo ikintu gituma akora biriya ngo yamenye ngo ko hari ibirwara rwaye ngo amenye ko ngo ni depression ni muri depression ngo nibyo bibimutera ariko ndatekereza se nk'uwo muntu uvuga ngo ngira indwara ahubwo kuva nanavuka reka mubwire ko ntararwara ukibona irafata isohotse rero nago wayibonye gute mbwira bwa mbere ukibona wayibonye hehe watekereje iki kibonye nyibwiwe n'umunyamakuru witwa Ndahiro Valence Papi arampamagara ni inshuti yanjye turaziranye arambwira ati mbonye ahantu hari za pampekisi ati ibyo bintu wabibonye nge nari ntarabibona abana n'umudamu babonye iriya foto babyakiriye bate ngira ngo abana ntawe babonye nta makuru mfite ko bayibonye baranayibonye ubwo ntabyo nabanze abana bose bari ku ishuri bariga bamwe biga babayo nk'abari muri secondaire hari nabiga muri primaire ariko biga babayo bitewe n'ikigo bigaho hakaba nabiga bataha mu rugo bakiri bato dore ko ntafite n'abana bake yego madamu we yarayibonye nyine abonana ibintu kuko urumva ari mu bantu nabwiye ukuri kwanjye hanyuma ikindi madamu yabonye byinshi madamu wanjye umweretse ifoto umuntu wanjye ifotoreje afite icupa rya Primus hanyuma njye narigeze gusinda nkamusindira ibyo bintu biratandukanye ntabwo byamukanga kabiri kubona nyine iriya foto no gutekereza umudamu bazaniye abana mu rugo ibyo bintu mbivuga mbizi wakabona umwana araje atuye umwana n'uw'umugabo wawe yatwarabyaranye hanyuma akamwakira akamushyira mu bandi akamutekera akamumesera akamwambika ntabwo madamu wanjye yaterwa ubwoba n'ifoto umuntu rero washyize hanze iriya foto uzamukorera icyo kavuze ngo uri kubikurikirana umuntu nkanjye nk'umukozi w'Imana ngereranyije biri nko kuri 50 50 ku mwaka utakugendekeye neza ntabwo wabaye mwiza cyane ariko buriya igice gisigaye ndabara ko biziyongera uruhande rwiza ruzazamuka kuko impamvu mbivuze narwajemo umubyeyi ku buryo nubakirwaye kandi yararwaye indwara ikomeye umutima ibihaha ku buryo bambwiraga batashobora no kurwara urwagashya natavurwa vuba mbese nabonye ntabwo byagenze neza kuri urwo ruhande harongera habamo n'akabazo mfite mushiki wanjye tuvuka n'umwe rukumbi kuri mama nawe ubu arafunze ari muri gereza hanyuma niyo mpamvu numvise nyine ntabwo byaryo byaryoheye cyane ariko nanone urundi ruhande ruraryoshye nakoze ivugabutumwa nsohoka mu gihugu inshuro nyinshi kandi burya iyo wageze amahirwe yo gusohoka iba ari intambwe wateye ku buryo navuye no muri East Africa njya muri Afurika y'Epfo niko navuga muri za Sadeke yego nanone ubwo ndi mu ruhande rwiza ndumva ari ibyo cyo koza no mu minsi ishize nakoze impanuka ya moto hanyuma mfite ikibazo mu kaguru ibyo byose mavuga ni satani ndwanya utuma nyine umunezero wanjye ugenda ucubangana ariko mu rusange ndashima Imana waho umwaka turimo dusoza 50 ari mwiza kandi 50 ukaba mu birunga aho bigereye ariko aho bigereye ubu ngubu hasigaye bishobora kuzamuka mfite icyizere nari ngiye gusenga isengesho anga muri iki kiganiro ngo ubu ndabongeza bavuga ngo December to remember cyangwa ngo ukwa 12 cyangwa ukuboza ko kwibukwa kugira bavuga ngo Imana izagukorera ibintu bizatuma kwa 12 kubu kwezi urumva uzibuka ntiturakwinjiramo ariko ndagusabira ngo kuzaba imfura mu mezi yose wabayemo muri uyu mwaka Imana izigaragaza gukorera ibitangaza amen umucuranzi turi kumwe nawe yatwibwire amaze cyane mazina yanjye nitwa Robert Kanamugire inshuti ya Theo bajyana hano hose mwivuga butumwa henshi ya umugisha imuha nawe hari umugabane Imana iguha cyane yego Theo ubwo nawe umugisha imuha nanjye hari umugabane mwese Theo rero uyu mugore tugiye
gutaramira Imana dufatanje n'abatuye isi badukurikiye bakunda isibo n'ikiganiro hori room ariko nshimira Imana ko rubwambere nje muri iki kiganiro no bwambere ukijemo nabikunze cyane bene na chance bagiye numva nakomeza ngarumva ubutaha muzabongera iminota tuzabongera rwose ubwo byari bitangiye ariko nta kundi gusa n'abantu babibonye ko nabaririmbye beza kandi nabakozi b'Imana hari igihe uba wumva indirimbo ugenda utabona umwanya wo kuyitaho ariko uyuhuye na nyirayo natwe turirimba burya dukorwa ku mutima na bene data nayibonaga muri muzamura amaboko aho mwari muri inyuma cyane ndavuga nti niyo byaba ari byo byanzanye kumva abandi byari biryoshye yego mpite mbwira n'abantu bazakora uko bashoboye baze muri kiriya gitaramo wow urakoze cyane nanone amakuru araha hanze numvise imvugo mu minsi ikoreshwa ngo amakuru araha ku muhanda hari ifoto yawe iminsi ishize yacicirikanye hari abantu babonye nagutumiye muryango mugari wa Isibo TV bakunda Isibo TV bakunda hore bati eh te uramutumiye nabonye n'inkuru nyinshi burya ibyo inkuru zivuga barize ukuri abarize ibihuha uyu munsi navuze ngo uduhe ukuri urumva ubundi tutangire kuramya ubu hari umuntu dushaka kuramya ntafashwe ariho satani yamutereye sibyo reka tuganire ifoto yawe yacicikanye yego oh iruhande rwawe hateretse inzoga hari n'indi nabonye hari umuntu kwifotoreza ufite afite inzoga ahantu mu kantu kameze nk'akabutike numva hano hanze yantu aciritse baravuga ngo nko muri mukubita umwice cyangwa muri kiri mikwikiri urumva byagenze gute urumva dusobanurire bira bintu narabisobanuye ku buryo usibye ko umuntu abimbajije sinabura kubivugaho ariko ni ibintu birimo no kurangira buryo ibintu bimaze kurenga icyumweru bigafata bibiri biba birimo bigenda ahaze izindi nkuru bavuze ngo zo ku mihanda nyine rero hariya n'ahantu nagiye kugama hanyuma ndasinzira wahugamye uva he hujya he nari mvuye mu murimo w'Imana mvuye ahantu hitwa indera hanyuma mfitanye gahunda n'umuntu ko ngomba kuva aho hantu ngahita njya kumureba ngira ngo ntago umuntu bitareba ntiwakirirwa umuvuga ngo runaka si ngombwa hanyuma njya kumureba ngira n'amahirwe mba nari mpageze ariko bimuzi by'imvura imvura ihitigwa none imvura iguye tutarahagera abwira uwarunzanye ati wowe wagenda hanyuma njyewe imvura nihita ndakora uko nshoboye tubonane hanyuma rero kubiza abantu twugama njya kugama bananterera agatibe rwose ahantu ku ruhande hanyuma nago nanugamye ngenyine hari abantu benshi ahubwo kumwe nyine umuntu abananiwe nari mvuye mu giterane naririmbye indirimbo zitari nke zari nyinshi ndasinzira nteka ko ari umunaniro wo gukora cyane hanyuma maze gusinzira rero uburyo bamfotoye ntago nahavuye nzi ko hari amafoto yanjye hari nabibonye naragiye ukibona iriya foto isohotse rero ntago wayibonye gute mbwira bwa mbere ukibona wayibonye hehe watekereje iki nibonye nyibwiwe n'umunyamakuru witwa Ndahiro Valence Papi arampamagara ni inshuti yanjye turaziranye arambwira ati mbonye ahantu hari za pampekisi ati ibyo bintu wabibonye nge nari ntarabibona hanyuma ndavuga ntibinyoherereze ndebe ndabireba ntangira gukoresha ubwonko cyangwa se ubwenge ngo nshakishe ibintu nabibo ibintu byabaye ryari byabiriye kuko imyenda ni nambaye so bwa mbere nari inyambaye ntangira gushakisha ariko nza kuhatekereza ngereranyije umuntu wafashe iriya foto wenda ashaka ko atari we wayisakaje ku mbuga nkoranyambaga yego umutekereza hiki jewe nagerageje gukurikirana kuko n'ubu dusa n'abakibikurikirana nta nubwo ari ibintu wahita ureka gutyo kuko abantu nabonye barabiremereje cyane ukuyemo njyewe oya wowe kucyo utabiremereje impamvu ntabiremereje ni impamvu ebyiri icya mbere uko babyise ntibyari byo icyo cyatumye numva meze neza icya kabiri jewe natekereje ubundi iyo mbona wenda imwe nari kubiremereza ariko none nabonye ko ari nk'umuntu washatse nko kwishimisha nimba rero yarabikoze abigambiriye kuko tutarabonana simbizi cyangwa nimba yarabikoze ashaka nko kugira ngo wenda ajya yireba muri ubwo buryo ntago twavuganye gusa ikintu cyatumye bisa n'ibiremera no kubona yiswe irindi zina no kuza urumva uzanye inzoga ukajya ugera gutyo ugapfuka ku munwa urumva wamufotoraga arambwira ati wisa kuza dakanguka bira ni ibintu bimeze nk'urugomo niko nabyise turacyabikurikirana
Yego nje nibuka hari ibintu ajya mbona nk'abantu bagiye kurara umuhuro abantu bazibyo bintu mu Kinyarwanda nk'umuntu agasinzira bakamusiga ingwa kugira ngo bakunde bamukorere cyangwa nko ku kiriyo cy'umuntu nko ku kiriyo cy'umuntu yari nige babazirika nko kubishyiriko by'inkwi nawe nibyo byakubaye aho surumva nje naba ntarabitaramba uri umuntu ntago ibintu nk'ibyo wabiburamo kubiriyo ku mihuro cyo gaza ku muhuro si cyane ariko kubiriyo kuko haba arimo no gutabara abantu babijyamo ubona ko banifatanyije n'abanyurubwite yego uriya umuntu rero washyize hanze ya foto uzamukorera icyo kavuze ngo uri kubikurikirana umuntu nkanje nk'umukozi w'Imana namuhugura kimwe hanyuma aramutse ahugurika kuko ubundi tuvugishe nuko uri turi imbere y'abantu bibaye nibivugwa ari byo kuki yamfotoye hanyuma yamfotoreye iki yafite uburenganzira bwo kumfotora mbaye uwo munsi se koko ibyo bintu nabikoze hanyuma yamfotoreye iki hanyuma kanabijyana mu itangazamakuru inyungu byagiriye umuntu wayibonye nge hari abantu bankunda benshi nanabashimire wenda baradukurikiye cyangwa ntiwamenye udukurikiye wari we reka mvuge ko badukurikiye ni nabyo ari umuntu wambwiye ati ibi bintu byaba ari byo atari byo nta kintu nge byamarira ati kuko ari byo nababara kuko ngukunda ariko sinakwica sinakwanga hanyuma atari nabyo uyu muntu yambabaje yampemukiye ntabwo tubifashe mu buryo bwombi ntabwo kumfotora byari ngombwa ntibinemewe ubundi niko kuri yego tugana ku musozi we twinjire mu kuramya no gukora kandi urakoze iki kintu kukimbaza iyo ukibagirwa ntabwo biba byoroshye yego ndabizi abantu nyine baba bashaka kumenya ibishyashya ari abantu bambaje bati kuki bamutumiye kandi yaraguye ntabwo igisobanuro cyo kugwa ari ifoto kandi kugwa bibiliya ifite ikintu bivugaho cyiza bibiliya yemera ko umuntu aguye anabyuka umenye ko waguye ukemera no kubyuka kugwa birarangira hagasigara guhagarara ngaho tugiye kuganira mu ncamake yego iriya foto yariyo cyangwa ntiyariyo kandi ari njyewe none se ni gute itariyo zira nzoga bagufotora uyu ko babyise nako bwe bavuze nakuri iki kiganiro kimwe kuri cano ntagiye kuvuga n'umukobwa araza ari handagaza nk'uwari uhari ari ifoto habaho kwedukira ne ati tewe yari yanyweye inzoga yitwa icyuma ati muzi ngo ugisinziriza numvise n'abakibona wowe ubonye umuntu yashyizeho icyuma akagaruka afite na primus nge naribajije hanyuma iri iriho nka primus yari ihuriye he nange nimba kandi none abantu bazanabirebe yego aho icyuma cyari giteretse niho bateruye icyuma barahicara bazana na primus birya bintu nawe ubigenzuye n'urugomo ariko gatotsi kari kakuhaye oya sino bwa mbere nsinzira no mu rusengero bajya bankomanga turamenye dore wicaye imbere abantu bari kukureba turakora cyane nuko abantu batabizi kandi mba ndwanira ngo abafana banjye bishime murimo b'Imana ugende neza njyewe nkurikije ibitaramo nkora n'uburyo nitangira abantu nabonye yuko mushobora kuba nitanga nkarengera bigatuma nanirwa usibye ko mba nizeye ko ndi gukorera Imana kandi zampemba yego urakoze cyane uri gukorera Imana kandi izaguhemba nge kintu cyatumye ngutumira kimwe nuko uri inshuti yanjye kandi ndabyemera yego kandi inshuti y'inshuti yayegeze mu bihe bibi nibwo bigomba kuyereka urukundo mu migani arabanga inshuti zikundana ibihe byose amen sibyo ikindi noneho batazi ari Satani ashaka kugutera niyo yaba ari inshuti yawe akagwa ntago bikubuza kumwegera kuko yabasirikare bari ku rugama nk'urugo turiho rujya mu ijuru musirikare yo bamurashe ntago mujunye ahubwo muramuranda atamugakomeza mukamwereka urukundo no kumukegekira nicyo cyatumye ngutumira nta kindi rwose urakoze cyane kandi urakoze no kudusobanura ubwo abantu bari baracumuye bavugaga byinshi ngo Teo yarongeragwa cyakuse ikindi kintu cyatumye mbona ko atari byo ntavuze ko Teo wihaye yajya hari yajya kunywera hari aha ntago birabyakunda ndisi niyo mpamvu nashatse kubanza ngo ntuza ari ibintu biza bigira ngo bikuvangire muri gahunda zawe ushora izindi ntambara ujye kuburana ibintu utumwanya kuko mfite n'abantu benshi bagiye bambwira bati ibintu twabigufasha naranabemereye ariko nanone n'ingenyero bwite cyane yego uwitwa Stefano ngo bamuteye amabuye ntiyagira uwavuma wenda ngo amutuke nk'ikintu aravuga ati ubababarire ntibazi icyo bakora ni ibintu bisanzwe kurengana bibaho kubabara guhura n'ibihe bibi njye noneho si n'ubwa mbere none buriya ikintu kimeze nk'aho nakita ko ari nk'impamvu kuba abantu bazi ko nigeze kugira intege nke nka nazemera babigize intwaro yo kuba babyitwaza nicyo babwira nababwira yuko bakwiye kumenya yuko
ibihe turimo ukuntu bimeze cyangwa si gihe ngewe ndimo ni ngewe ubuzi cyari cyo kuruta uko yangenera nababwira ngo ushobora kungenera ugendeye ku bya kera ukangenera ibitari byo hanyuma ikindi nababwira nuko guhinduka ni nyirubwite ni ufata umwanzuro ntago wibyo ukora byampindura kimwe nuko uko wampindura ntsinahinduka kubivuze nk'abantu bisobabara kandi twarimo twise cyera tewe ni se wowe uri gutuma ubigarura ose nyine urumva nimba hari abantu bari kuvuga ati runaka runaka mpise numva njyewe natanze urugero rwiza ndavuga ete se bibaye ari nabyo uwo muntu nyine hari ikintu yamariye uwo hari ikintu amariye tuvugisha ukuri mbaye nagize izo ntege nke nkakora ibyo bintu hanyuma ukambona wowe ubwo urumva wangiriye neza waramfashije uko kuna hanze kunyifotorezaho bikanagaragara ko wifotozaga ugafatana poster ugakora na kajeste hanyuma kanabishira hanze ubwo se nkuwo yamfashije iki wabyumva kumvura baba hari ndirimbo ese burari wowe umbonye banavuze ko turi inshuti ugasanga meze kuriye wamfotora ifoto kayitanga nge ntago nakufotora no bazifotoye nazi mwaka ariko wenda nyuma twazaganira n'uko kandi kaba gatumye mbabara turacyafite abantu batari abantu beza bumva yuko byacitse byarangiye ariko nanone umucamanza n'Imana kuko ni nayo baba bakurega bagutungira gatoki ngo ntimwavugaga ariko ku Imana iteye yuzuye impuwe n'urukundo n'imbabazi yego hari ndirimbo oh, mbere ndirimbo araka video kagiye hanze uvuga ngo baguteze ibi nsubiramo neza harya ngo byagenze bite baguteze nziko karavugaga ngo ubushize nababujije kuntega ibimene by'ibicuma none muzanye ibishishwa by'imineke muri imbura mukora inspiration yako yaje gutse wagatekereje gute yaje kubera nabonaga nibyo byose hari umuntu wakoze ibiganiro yongeramo ngo ikintu gituma akora biriya ngo yamenye ngo ko hari ibirwara rwaye ngo amenye ko ngo ni depression ni muri depression ngo nibyo bibimutera ariko ndatekereza se nk'uwo muntu uvuga ngo ngira indwara ahubwo kuva nanavuka reka mubwire ko ntararwara njenda kwa muganga ruko wenda nk'iyo umudamu yabaga twite bagiye kudupima ngo barebe ko umwana ari muzima natwe turi bazima bakagutestinga wenda nka sida umuntu wa mbere wanteye urushinge ni wankingiye corona urakoze z'ubwenge nirwo rushinge nzi hari n'igihe barunendinyeganyeza kubera kurutinya ndakomereka mva maraso bijya no kumyenda kandi izindi mbona izindi narifashe neza mbona nago hava kubera kutamenyera ibyo bintu kuko sinjya ndwara hanyuma se ubwo nk'umuntu waba gutekerereje ibyo ntiyatuma ugeramo akantu nyine nk'umuntu egatura abantu urakoze cyane hari indirimbo bari kubona inyuma kuri screen ivuga ngo umuriro urotsa urimo uvuga ngo abanzi bawe bakwifurije ibi n'ibi niba ariko abona abantu ntago ari Imana akavuga ngo Mana ngo ngwino ngo bakubita hababaza turaza kuyigarukaho ntago namaze ngo iziba kubita hababaza ubwo kuko umumenyereye ko mvuga ngo kubita iravuga ngo izakubita ntago biraba ariko bizaterwa n'imyitwarire yawe reka twinjire mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana ubundi turaza kwivugaho turimo dusoza ikaze urakoze cyane turatangira gukaririmba kavuga ngo Yesu ni isoko imara inyota Soki mari nyota Soki mari nyota soki dakama hahirwa umuntu wakumenye Yesu we Soki marinyota, soki dakama, hahirwa umuntu wakumenye Yesu we, hahirwa umuntu wakumenye. Waje mu isi ntibakwemera, bagutera utwatsi barahakana. Ariko namenye ko byari igihe mpaminguze waraje ukora icyo wagombaga gukora soki mari nyota soki dakama hahirwa umuntu wakumenye Yesu hahirwa umuntu wakumenye soki
mari nyota soki mari nyota suki dakma hahir gumunu aku menye Yesue hahir gumunu aku menye. Urakoze cyane iyo ndirimbo ndayikunda soko imara inyota tujye kwinjira mu yindi minota 15 iyo kuramya abantu bari bagukumbuye cyane uyu nange narimba kumbuye okay minota 15 twagiye rero kigeragezo gikaze ntabyo najye nayiririmbye ukurikije n'ibintu wambaza ubu ndayoborwa n'umwuka nta kibazo minota 15 ni yawe rwose Bamukigeragezo gikaze abantu bakakuvuga musubira hehe bakakuvuga bongorerana ngo nibucya ariko bugacya kongera bugacya nejo bugacya hari igihe bamukigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya hehe bakakuvuga wongorerana ngo ntibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya iyo uri mu bibazo abantu ntibakuvugisha nta n'umuntu bayagucira karuruteka kuko abenshi baba bifuza kutabivamo ariko Imana ihagukuye bati natwe twaragusenye Iyo uri mu bibazo abantu ntibakuvugisha nta n'umuntu bayagucira karuruteka kuko abenshi baba bifuza kutanabaho ariko Imana igutabaye bati natwe twaragusengeye cyane hari igihe uba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya hehe bakakuvuga bongorerana ngo nibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya hari igihe uba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya hehe bakakuvuga bongorerana ngo nibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya uyu munsi barakuvuga ukaburu kugira baraterana bakavuga kuri ikibazo nawe wakubura amaso ukaburaho kunyura ariko dore imanira jugucira inzira izo ngorane utahamagaye ziragira iherezo uyu munsi barakuvuga ukabura kugira baraterana bakavuga kuri ikibazo nawe wakubura amaso ukaburaho kunyura ariko dore Imana iraje gucira inzira izo ngorane utahamagaye ziragira iherezo kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya hehe bakakuvuga bongorerana ngo ntibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya hari igihe uba mu kigeragezo cy'ingufu abantu bakakuvuga ngo urarya iki bakakuvuga bongorerana ngo ntibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya Imana nigutoranya ntuzagutunga intoki abareba igihagararo bazatangara bumirwe bati Dawidi wari umushumba ubu niwe ufite ijambo ako kanya bakubahe kuko Imana yakwemeye Imana nigutoranya ntuzagutunga intoki
abarebe igihagararo bazatangara bumirwe bati Dawidi waru mushumbu buni ufite ijambo ako kanya bakubahe kuko Imana yakwemeye uri mwiza mana kandi urahebuje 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 abatuye hirya no hino impande enye z'igihugu bazahita babimenya abifuzaga yuko wapfuwe munsi bazumirwa bahindukire bakubwire bata amahoro amahoro kuko Imana yakwibutse amahoro nayazizana abatuye hirya no hino impande enye z'igihugu bazahita babimenya abifuzaga yuko wapfuwe munsi bazumirwa bahindukire bakubwire bata amahoro amahoro kuko Imana yakwibutse amahoro nayazizana uri mwiza mana kandi urahebuje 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 Imana ntireba nk'abantu kandi ntikora nk'abantu abantu babona yuko ibyiza atari wowe bikwiriye Imana yo yakurora ikabona uruti bishongore ikabona uruti bikwerere kireba mu mutima uri mwiza mana kandi urahebuje uri mwiza mana kandi urahebuje uri mwiza mana kandi urahebuje uri mwiza Yesu kandi urahebuje uri mwiza mana kandi urahebuje uri mwiza mana kandi urahebuje tugume muri karahanyuze turamukavuga ngo ikifuzo cy'abakwanga imigambi y'abana b'abantu bari bazi kugiye gukorwa n'isoni barajya hehe k'ijuru ritabaye ikifuzo cy'abakwanga kibaye ubusa imigambi y'abana b'abantu si yo Imana bari bazi kugiye gukorwa n'isoni barajya hehe k'ijuru ritabaye bose babireba uzashima Imana bose babireba uzayihimbaza bose babireba icyubahiro cyayo ukiyihe bakureba bose babireba uzashima Imana bose babireba uzayihimbaza bose babireba icyubahiro cyane ukihe bakureba mugabo Danyeli baramwanze maze bajya inama nawe asenga Imana bamuha intare ziratinya kandi zitari rwose zinashonje avamo babireba atabarwa bareba umugabo Danyeli baramwanze maze bajya inama
bajina mana wasenga imana bamuye intare intare ziratinya kandi zitari gose zinashonje avamo babiri atabarwa bareba bose babiri bose babireba uzashima imana bose babireba uzayiha impundu bose babireba icyubahiro cyawe ukiye bakureba bose babireba bose babireba uzashima imana bose babireba uzayiha impundu bose babireba icyubahiro cyawe ukiye bakureba. Amen. Wow, imana iguhe umugisha. Ndabakiriye. Hari izindi ndirimbo ariko ndirimbo yitwa Ingoma urayibuka? Nibutse n'inzi ya Jehova. Okay, umubyeyi urayibuka? Yakubwiye kera niyo yonje. Izo ngize byiri nizo ugiye kuririmba, ubundi abantu badukurikiye tuganire nabo. Niyihe ndirimbo ya Theo bose babireba ushaka ko aririmba? Ubwo buririmbize byiri ngiye guhita nakira ubutumwa bwabo, turahitamo imwe nanone y'abantu turi kumwe uyo dutaramane nabo dushima Imana. Ngiye kuririmba izo nari mvuze, umubyeyi n'ingoma. Ubundi mutwandikire kuri 0788 0202, uheye ikaze Theo wari warumvise na biriya byari byaramubuzweho byose, yatubwiye inkuru mpamo watuhaye ukuri uko byagenze. Ubundi indirimbo yiwe ukunda utubwire iyo ushaka ko aririmba, ubundi dufatanye gutaramira Imana. Turirimbize byiri byo tugaruka. Urakoze cyane. Nibutse iminsi ya kera nkuramburira amaboko ndebye imirimo yawe mburi icyo mvuga ndatangara ndumirwa mpita mfata umwanzuro wo kutazakureka. Ingoma yawe niyoge niy'abana b'abantu yaroge. Ingoma yawe niyoge niy'abana b'abantu yaroge. Ingoma yawe niyoge niy'abana b'abantu yaroge. Yaroje apa mahirwe ni byinshi muri isi yacu, ariko siko byose bitugirira umumaro. Hari byahishwa abanyabwenge bisobanurirwa abaswa, kugira ngo hatagira abirata ubwenge bwabo. Ibihabwa amahirwe ni byinshi muri isi yacu, ariko siko byose bitugirira umumaro. Hari byahishwa abanyabwenge bisobanurirwa abaswa, kugira ngo hatagira abirata ubwenge bwabo. Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye. Niy'abana b'abantu yaroje. Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yaroje. Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yaroje. Nshingiye ku byo nabonye umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu. Nshingiye ku byo nabonye umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itageza umuntu. Ingoma yawe niyogere, ingoma yawe niyogere, ingoma yawe niyogere. Ingoma yawe niyogere, iyakubwiye kera niyo yongeye kuvuga. Ibyo yakubwiye byose izabikora, izakuzamura ikwicaze mu bikomangoma
nuzibagirwe ko wahoze wicaye mwivu aho twita kucyavu hameze nkavumwe tuzajya tuvuga ngurera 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 tunongereho ngo nirubasha uri rubasha tuzajya tukwita umubyeyi uri umubyeyi kuko natwe turabana bawe kandi bwite bituriri byarirano tuzajya tuvuga ngurera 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 tunongereho nguri rubasha uri rubasha tuzajya tukwita umubyeyi uri umubyeyi kuko natwe turabana bawe kandi bwite bituriri byarirano aho wacinshuro kenshi bagucunaguza bakaguha intica ntikize wabiruhiye wabimene yamaraso abo bantu nabo bazatangara nibakubona kuko itembesha imigezi mu butayu kandi iciye inzira mu kidaturwa tuzajya tuvuga ngirera irera irera tunongereho ngo nirubasha uri rubasha tuzajya tuyita umubyeyi umubyeyi kuko natwe turabana bayo kandi bwite ntituriri byarirano mu butumwa bugufi ati Teo turamukunda rwose kandi wakoze Chris ati kumutumira gusa nk'inama namuhana ukwirinda cyane akarinda kwanduza ubuhamya bwe ati ajya soma igitabo cy'umugenzi urakoze cyane Imana igumugisha yego ingwa ati Teo Imana igumugisha cyane turagukunda cyane abagusabye bo bihorere ati bazaruhira ubusa ndashaka indirimbo ivuga ngo mu maso y'abatabishaka bakubita gatoki kandi ngo bazakwica bazaruhira ubusa ati bizagusiguhagaza iyo ndirimbo yitwa ngo ikizina ryayo yitwa bazaruhira ubusa yitwa bazaruhira ubusa ariko buri ndirimbo ufite zose urazizi ndazizi zose okay yo uvuze ngo zose nagira amakano wenda ko kwikanga kuko izo nakunda kuririmba binsaba kongera kuzitega amatwi nkazumva kuko zabaye nyinshi cyane buriya nk'iyo ukunda kuruta izindi bakubwiye ngo ririmba indirimbo imwe waririmba iyihe rero mbona ibintu by'indirimbo bihinduka hari igihe umuntu atwarwa n'amaranga mutima yuko ubona abayakira ku buryo uvuga uti bambwiye tiririmbira abantu nk'akantu ubuzi ko bari bite bakwa bagusamira hejuru bagufasha ariko mu bisanzwe nkunda kugirira umugisha mu ndirimbo ndirimba abantu bakazifata vuba ariko niyo ndaniza abandi barazifata niko mbibona ariko nge mbona ububona n'utwana n'abantu bose n'abatse none bose bazimenye ariko indirimbo nkunda ni indirimbo ivuga ngo ibiguhiga ntibizabura nabakurwanya barakomeje ariko Imana nyirijuru n'isi nivuganye nawe nonaha uramenya ntushidikanye nibitari ibyo yarabikoze indirimbo yitwa gukiranuka urakoze cyane washyize hanze indirimbo yitwa umuriro urotse umuriro urotse yaturutse he cyangwa yihawe gutira indirimbo jyewe nk'umuririmbyi nk'umuntu usanzwe wandika indirimbo nkabanzi ko igihe nkiririmba mpora midena abafana igihe nashyize indirimbo hanze mbanzi ko babayumvishe bakeneye no kumva indi rero nubwo buryo indirimbo yaje nk'umuririmbyi nyine ndayandika ariko nifashishije amagambo aba muri Bibiliya y'inkuru z'umuntu wari uri kukiri wamaze kukidendezi ahantu biti Bethesda imyaka 38 arwaye yego hanyuma agakira mu buryo butameze nk'ubw'abandi bakiragamo Bibiliya ivuga ko ngo abandi bajyaga mu mazi ama utanzemo abandi akagenda hanyuma we yari yarabuze n'uwamushyiramo hama rero mpita ntanga message yo kuvuga ati ni ikibazo cy'igihe gutabarwa kuzatabara urakoze cyane nshuti yudukurikiye ubwo n'umuriro urotsa biziramo nyine muri message bitewe n'uko ugenda wongera indirimbo ariko intego yari kubwira abantu ati ni ikibazo cy'igihe Imana izagutabara
urakoze cyane ndukurikije hari ikintu ashaka ko Imana yamushiriramo imbaraga cyangwa yamukorera amenye ko Imana izabikora ni gihe kitaragera ni gihe kitaragera humura uzatabarwa Indirimbo yateye bose babireba yitwa umuriro urotsa Theo umuntu agenekereje akumvaho indirimbo yavuye kuri uriya murugwayi wari umaze imyaka 38 ku kidendezi Betesida akibaza ukuntu hajemo ngo umuriro urotsa iyo ndirimbo rwose umita yumva izina yahawe rihabanye urumva noneho hari ahantu ugera ukavuga ngo Imana ngo izakubita ahababaza Reka turirimbe ho gatoya. Yiririmbe urumva ubundi tuze kubwira abantu aho bahisha. Ese umuriro wotsa cyangwa ikidendeze kugira ngo twumve ko byaho. Irimbe igitero cy'ambere ukiroro fure urimbe ni cy'agatatu gusabira. Irimbe n'umuriro. Urashaka aho mvuga ngo umuriro. Irimbe. Indirimbe iravuga, indirimbe itangira ivuga ngo ni kibazo kigiye naho ubundi gutabarwa ko uzatabarwa. Ni kibazo kigiye ntutinye. Gutabarwa ko uzatabarwa bagutanze mu kidendezi kuko bari bafite ubajugunyamo bagutanze mu kidendezi kuko bari bafite abarwaza noneho rero ikorera uburiri bwa ugende noneho rero ikorera uburiri bwa utahe 38 irahagije baguca hejuru bagukandagira bakagutangamo noneho rero ikorera uburiri bwa ugende ni ikibazo kigiye na ubundi gutabarwa ko uzatabarwa igitero cya gatatu rero ubwo nyine nari nkubwiye ukitangira igitero cya gatatu kiravuga ngo abanzi bawe baciye undi muvuno Bafite ukuntu bijijisha ukagira ngo ntibahari nyamara mu mitima yabo baba buzuye amashyari maze bakaguporomesinga n'ibidari bifuza ko wahorurira ariko siko bizaba bakifuza ko wahoruganya ariko siko bizaba bifuza ko wahorusabiriza we umunsi umwe izaterura idimbe hasi Bajye bakinisha amazi naho umuriro urotsa Nyine rwose nyine bambwiye ko ndirimba hari nabo ngiza kubita babaza nabo bumve Iza kubita babaza baboroge Iza kubita babaza nabo biruke umunsi umwe izaterura idimbe hasi Ira ndirimbo yawe kuwa mbere nayishyize mu ndirimbo nshya hari urubuga rumwe ruhuramo abapasiteri rumva bakoze Imana muri iki gihugu ngashyiramo gato numva nawe narakakohereje abantu agapostinze no kuri Instagram abantu bakumvise horiru abantu bakumvise batari kumenya tewe nk'iyo umuntu amushoto cyangwa bakagirana ikibazo ahita yiruka aho undi muntu atora nk'ibe cyajya mu rugo koze n'igikoresho cyo kumufasha kurwana Ese niba byumvisha ubundi nabira bintu bivuga ngo ibimene byaturutse kugihe bari bankubitiye ubuganga. Urumva bahita bavuga ngo napfuye abantu barabi. Ese bahita bambana muri gahunda zose kandi ngihari. Ndavuga rero kandi ndirimbo ndivuga ko napfuye. Hanyuma mbabwire yuko naciye mu bimene by'amacupa ibintu bari kuvuga ari ibimene by'ibicuma. Kiramo akajambo abantu numvise barakunze kavugaga ngo yatwambukije inyanja itukura. Ntago izabura kutwambutsanya barongo y'ibizibo. Urumva ko iyo mvuga ni bajye bakinisha amazi umuriro urotsa byari ngo. None se nagerageje gushakisha nsanga audio cyangwa amajwi y'indirimbo haciye amezi abiri uyashyize kuri YouTube. Ego. Biriya byari bitaraba. Ni bande babwiraga ngo Imana izabakubita babaza ngo izatore dimbazi. Ko biriya byari bitaraba by'iyi foto. Bande babwiraga urumva rero sinzi nyine ukuntu tugiye tuvuga ikintu ku kindi ubundi njyewe uburyo ndirimba ngerageza guhuza ubuzima bw'abantu tubamo waba usenga waba udasenga ariko nkabuhuza nuko Imana byose biri hejuru uracyumva icyo kandi nabikore gushakashatsi nsanga n'abantu barabikunda reka mba nade narajye wenda nanabigabanya kuko nimba naririmbye ngo soka imari inyota nanaririmbye n'indi icyo gihe nari ntangiye gusa n'ubireka ndongera nikubita agashyi nibwo nanaririmbye nayo yavugaga ngo
mukunzi mwiza nzikunyumva akirira ishimwe ngushimiye oh harabantu noneho urumva nje ba byose nabiririmba ariko narebye aho mfite isoko aho mfite abantu babyumva kabiri ubu buryo ndirimbamo naga ari umuntu wese wa ni n'umuntu ashatse kubyikiramo byamunanira kubera ko jye nasanze mbifiteho nimba navuga ko ari nosiyo cyangwa mfite akantu mbiziho ku bwanjye ruhare ako kantu rero kambayeho cyangwa naka ubuzima naciyemo bumpa imbaraga zo kubibasha yego ubuzima wanyuzemo nibwo butuma uririmba ubuzima njye naciyemo kandi nkaba nzi ko ahantu naciye hari abandi bakihaca mpora nsubiza amaso inyuma nkavuga ntereka mbabwire ati mwebwe mwicecece Imana izadutabara kuko twamaze kumenya ko hari abantu ibibazo birenga akaba yaniyeho ariko njye nta muntu nabwira ngo azihemukire kuko nabonye ko Imana itabara nta n'umuntu ubigizemo uruhare njye nta muntu ubigeze areba ngo angirire imbabazi nta muryango ufasha imbabare wigeze umfasha kandi yari iriho hanyuma ntibamenya hama Imana iranyimenye rero mara mbwira abantu nimwe mwihumurire nimutinye nubwo ubona bakureba ikijisho njye barakindebye ariko ncaho ntabwo cyantoboye nagiciyeho gikanuye ndigendera ibintu nk'ibyo nyine kandi nzi neza ko ari ubutumwa bwiza nabwo nzagutumira tuganire hari abantu bavuga bati tewe rero ntabwo arimo indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ahubwo aririmba inkuru ariko njye ntago ariko mbifata kuko iyo nsomye muri birangasoma zaburi nyambona Dawidi aho yavuga ati mana ubacinza ubavuna inzara urumva kuvuna umuntu inzara Dawidi yari igihe babaga bamugeza ahubwo Yesaya yaravuze ngo icyamu gasatura ijuru ngo imisozi igatenguka urumva ashaka ko nk'ibibuye bibagwaho bibizo bikabirana ubundi bifite ahantu bihuriye sawu no muri bibiliya Samson ku Samson cya gihe deri aramugambane baramujyanye yaratsenze asaba Imana yanzu yaririmo inzu iramanuka bose irabagwira urumva none wowe mbwira isengesho ryawe usenga riba rimeze gute nicyo kintu uhoza mu masengesho yawe usaba Imana oya Imana nyisaba ibintu byinshi kuko nsabira n'abandi icyo usengera kenshi icyo nsengera kenshi ngikintu nsaba Imana n'ukurama ngira Imana ni uzampa iherezo ryiza nzareba mbese nzisazire yego kimwe kabiri kandi Imana nyisaba ubugingo buhoraho urakoze cyane ibyo nibyo usaba Imana dusigaranye umunota umwe n'igice ngo ugiye kujya nsubiza ikibazo ngiye kukubaza yego abana n'umudamu babonye iriya foto babyakiriye bate ngira ngo abana ntawe babonye nta makuru mfite ko bayibonye baranayibonye ubwo ntabyo nabanze abana bose bari ku ishuri bariga bamwe biga babayo nk'abari muri secondaire hari n'abiga muri primaire ariko biga babayo bitewe n'ikigo bigaho hakaba n'abiga bataha mu rugo bakiri bato dore ko ntafite n'abana bake yego madamu we madamu we yarayibonye nyine abona ni ibintu kuko urumva ari mu bantu nabwiye ukuri kwanjye hanyuma ikindi madamu yabonye byinshi madamu wanjye umweretse ifoto umuntu yanyifotoreje afite icupa rya primuzi hanyuma njye narigeze gusinda nkamusindira ibyo bintu biratandukanye ntabwo byamukanga kabiri kubona nyine iriya foto no gutekereza umudamu bazaniye abana mu rugo ibi bintu mbivuga mbizi wakabona umwana araje atuye umwana n'uw'umugabo wawe yatwarabyaranye hanyuma akamwakira akamushyira mu bandi akamutekera akamumesera akamwambika ntabwo madamu wanjye yaterwa ubwoba n'ifoto bambwiye ko umwe mu bantu bakurikira ikiganiro Holy Room na madamu baragikurikiye mu rugo gira ijambo mubwira oya ndetse n'abana baragikurikiye ndabizi neza nasize babwiye ngo bashyire ku Isibo TV ubwo nimba batashyizeho bahombye ariko muri kije inshuti z'ubu bamubwiye ikintu namubwira madamu ndamukunda ni umudamu wihangana abana banjye ndabakunda n'abana banjye nitegeko kubakunda abo mu rugo bose mbabwiye urukundo ndabakunda kandi mukanya ndabanje mbagezeho urakoze cyane indirimbo yawe yitwa umuriro urotsa abantu bayibona gute bayibona kuri channel yanjye ya YouTube yitwa Theo bose babireba official kandi ubwo ujya kuyireba atarakora subscribe nabyo bikore ni ryo soko dusigaye ducururizaho wayisharinga no ku bandi washyiraho na comment uko ubibona nahoze mbona hariho comment nyinshi cyane abantu bayishyizeho comment kandi nashimye Imana ko usibye umuntu umwe avuze ngo ubusi nayo ni indirimbo y'Imana abandi barayikunze cyane nshimira abantu bakurikirana ibikorwa byanjye
baje babikangurira nabandi ba buryo umenye ko umuntu ankunda umukangurira nibyanze umenye nuko umuntu anyanga wamwe wamufasha akankunda sinifuza kugira abanze urakoze cyane te ngushimire ko baje kubana natwe nange ngushimire nshimire n'umuntu wamerekeje ngire nabantu tukiraha uyu mugabo no mu producer cyangwa se no wabonye kare umucuranze niwe wampaye mbonye arimo yumvisha karirimbo Ben na Chance yabakoreye kera inkunga eh inkunga irandirimbo yitwa soka imari nyota niyo ndirimbo nandikanye n'undi muntu kandi n'uyu niba murebe n'umwanditsi mwiza akaba n'umuririmbyi mwiza n'umucuranze mwiza imana imumugisha ubwo nzamutumira nawe ikindi gihe nawe araririmba nzamutumira ikindi gihe araririmba yego reka mbashimire rero nshimiye n'abantu mwese twabanye mu kiganiro Holy Room mukomeze kunogerwa gahunda Isibo TV abateguriye nsabire umugisha Eric Eti waruyobeye kino kiganiro nsabire umugisha Danny Prince na Eme bamfashe ku buhanga bw'ibyuma na Ikuzo Emi ndetse n'abandi mwese mwari mudukurikiye uteka komeze kubagirira neza Shalom.